Ndi doyenne wa Olevo hano muri College Setand. Nkaba nyina umukino wa karate, nkambashishikariza ko mwese mwawukina kuko ni umukino mwiza, nakuyemo byinshi kandi byiza. Muri ibyo navugamo nko kwisanzura mu bandi, kumenya kwirinda ndetse n'ibindi bigiye bitandukanye. Ni ukubera role model abandi bana n'abandi bakobwa nkababasha kumvisha ko karate atari iy'abahungu gusa. Ko nkuko twabivuze kare hari ibibazo tugenda duhana nabyo nk'abakobwa, ariko iyo ubashe kumenya izo steps n'izo methods zo kubasha kwidefanda biragufasha mu buzima busanzwe, ku buryo umuntu atabasha kuza kubifatirana uko abonye. Rero ikintu cya mbere numva goal yanjye ya mbere yatumye nza muri karate ni uko mbasha kwidefanda, nkaba nanabasha kwiyongera andi ma skills mu buzima busanzwe abandi bantu badafite. Bitewe na motivation nabonaga abandi bakina n'abafite, nanjye byatumye nyine numva mfite iyo nyota nyine yo kuyikina, ku buryo nyine nanjye nagera kure kandi nkafasha karate rusange yo mu Rwanda. Te ikintu cya mbere nayishimiye ni umukino ukuruhura mu mutwe. Nkatwe twavaga mu bizamini ugahita uza wihuta ukagira ugakora ukabira icyuya ukishima uri kumwe n'abagenzi bawe. Rero byaneraga spring umva ko nimba natsinzwe uyu munsi ejo nzatsinda. Ni igikorwa cyane cyane iyo gihereye mu bana nk'uku nguku. Natwe tuba tugomba kuboneraho izo ndangagaciro zo kubahana, z'urukundo, zo kubindashyikirwa. Ni ikintu rero tuba twumva ko natwe tuboneraho uburyo kugira ngo tugaragaze mu nshingano zacu icyo dushinzwe. Nk'uko mwarimu bivuze kandi karate ni umunyamuryango wa Komite Olympique, kandi iyo habonetse abakinnyi nk'aba batoya bangana gutya ni kiba kitwereka ko ubwo habonetse abakinnyi haba hagomba kuboneka n'abatoza. Rero bikaba mu nshingano zacu nka Komite Olympique yuko uwo mukino nawo tuba tugomba kushakira abatoza, kandi butwereka ko ari umukino uriho tugomba gufasha mu miyoborere n'ibindi byose bijyanye n'iterambere rya siporo. Ni igikorwa twakira neza kubera ko twasanze cyakoze aho twifuza cyane, n'ubwo development ya siporo ireba ibyiciro byose by'urubyiruko, ariko twasanze ari igikorwa twakiranye amaboko yombi kubera ko kirareba cyane abana b'abakobwa. Ni gake ushobora kubona abana 250 b'abakobwa bahuriye mu mukino umwe nk'uyu wa karate, akaba rero kubera izo mpamvu ari igikorwa twishimiye kandi kigomba gushyigikirwa kugira ngo babana 250 nibura benshi muri bo bazashobore gukomeza uwo mwuga. Cyane cyane muziko muri siporo abakobwa ni bakeya, ariko turabizi neza ko iyo bitabiriye amarushanwa atandukanye nibo akenshi batuzanira imidari kurusha abahungu. Niba babonetse ari benshi rero turizera ko imidari nayo iziyongera kandi siporo y'abakobwa ikarushaho gutera imbere.